Shuti bakunzi bavandimwe bene data dusangiye amahirwe yo gucungurwa muri Yesu Kristo turi mu minsi ya nyuma turi mu minsi y'urujijo ariko turi no mu minsi ushobora kureba ibimenyetso ijambo ry'Imana ryagiye ritanga bibanziriza kugaruka kwa Yesu yabasha kuzakiza ubugingo bwe kimwe mu bintu itorero rizahura nabyo bikarigora cyane harimo no kutita ku bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu ibyo bintu bizatugora kandi abigishwa bo babyitayeho bakiza ubugingo bwabo mfashe umwanya rero nanone kugira ngo tuganire ariko inyandiko dufite zitubwira yuko buri muntu ku giti cye akwiriye kwiga kwibanira n'Imana kandi akamenya imvugo yayo nk'uko Aburahamu yarayizi igihe yabwirwa kujya gutamba Isaka mu mayira yahuriye n'irindi jwi rinyuranya rimushidikanisha uwamuhamagaye ariko atsindisha ko yari afite ubunararibonye mu kumenya ijwi ry'Imana ryamuhamagaye nawe rero imbera ugiye guhura n'amajwi menshi kandi nubwo mvuze ngo imbere aha unarebye wasanga amajwi menshi yaratangiye n'uyu munsi ukeneye rero kuba ufite ubunararibonye bwimbitse mu gutandukanya ijwi ry'Imana n'andi majwi ikindi ngira ngo mbabwire bavandimwe ndashaka ko dufata akanya kugira ngo tumenye gahunda y'itorero umuntu akwiriye kuba mu itorero azi gahunda y'itorero twajyaga tuganira ibyigisho by'umwuka tukaganira ibyigisho ariko uyu mwanya nifuje ko tuganira kuri gahunda y'itorero kuki nifuje ko ari wo murongo tuganira uyu munsi nuko iri torero turimo rifite umuhamagaro ni itorero Imana ifiteho umugambi rigomba kubwiriza ubutumwa bw'abamarayika batatu kandi Yesu aribwira ati nuko mugende mwubwirize mwigisha baremwe ubutumwa bwiza ndetse nibibakundira kandi ni intego muhere Yerusalemu mukomeze kuzagira kumera y'isi ni itorero ifite umuhamagaro w'Imana kandi nabwo Imana yigeze iryohereza kubwiriza ubutumwa ngo noneho izaze kurisura ije kureba ibyo rikora Yesu ati ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi kandi iyo umuntu ahaye undi akazi nabwo amutererana gusa ngo genda amuha ibikoresho ibyakozwe mu gice cya 48 namwe muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo bo kumamya dukeneye kuba mu itorero dusobanukiwe n'umugambi Imana irifiteho mbere yuko iri toro ribaho hari iryaribanjirije ry'Abisiraheli itorero ry'Abisiraheli nk'uko tubibona ryagombaga gutangira urugendo riva mu Egiputa rijya mu gihugu cy'isezerano icyo Imana yasezeraniye Aburahamu Isaka na Yakobo mu itangiriro 12 gukomeza nk'uko mwagiye mubisoma n'ubundi muzakomeza kubisoma icyo gihugu irakikubitira yuko izagishyiramo ubwoko bwayo kandi icyo gihugu mbere yuko igishyiramo ubwoko bwayo hari andi mahanga yari asanzwe arimo mu gice cya 15 yagombaga kubanza kigizwayo kugira ngo abise babonaho bajya batekane bativanze n'andi mahanga mbere yuko dutaha iwacu mu ijuru harandi mahanga harandi moko yarari mu mitima yacu agomba kubanza kigizwayo Imana yabwiye Mose ngo uzabarimbure ibwira Yosuwa ngo uzabarimbure n'uzabyibagirwe uyu munsi Yesu Kristo mucyamuzanye n'ukumaraho imirimo ya Satani kumaraho imirimo ya Satani mu mitima yacu ayo mahanga turimo akabanza kigizwayo tukabona gutaha mu gihugu cy'isezerano kandi mbere yuko nanone bagira icyo gihugu ho umutekano cyagomba kuba gifite ubuyobozi bw'uburyo bubiri ahwanije uhatinde cyane hagomba kuba hari ubuyobozi bushingiye kuri Mose kabiri ubuyobozi bw'inkingi y'igicu
Iyo ugiye mu gitabo cyo kubara igice cya cumi umurongo mu gitabo cyo kubara igice cya cumi umurongo wa cumi na rimwe mu mwaka wa kabiri mu kwezi kwawo kwa kabiri ku munsi wako wa makumyabiri cya gicu kiraterurwa mu buturo bw'ibihamya. Abise barahaguruka bava mu butayu bwa Sinayi bakurikije ibyo bari bategetswe by'urugendo. Icyo gicu gihagara mu butayu bwa Parani. Iyo cyahagurukaga bagombaga guhaguruka, kandi byari bibujijwe yuko aho cyahagaze hari ahanda biseri bareba uretse kuri cyo. Nanzogera yavuga ngo mwitegure ngiye guhaguruka, na ngoma naki bagomba kugihanga amaso. N'uwaryamaga yumvaga yaryama yerekeje umusego we aho areba inkingi y'igicu, kuko ntabwo ari butegeka igihe gihaguruka. Kandi bwari uburinzi bw'Imana, iby'Imana yari yavuze ngo bandemere ubuturo bwera n'uri hagati muri bo. Imana ntabwo inezezwa n'uko abantu baba ukwabo ngo ibukwayo, ubwayo inezezwa no kubana n'abantu bayo. Niyo mpamvu Emanweli bivuga ngo Imana iri kumwe natwe. Uko rero bagomba kugitumbira, niko Pawulo atubwira mu Ibrahimu ngo dutumbira Yesu wenyine, niwe banza ryo kwizera kandi uzagusohoza. Dukwiriye kuyoborwa n'Imana kuri buri ntambwe. Ese byari binaniye Imana kuyobora Abisiraheli idakoresheje Mose? Kuki yamukoresheje? Abisiraheli bagomba kuba bafite ubuyobozi bw'uburyo bubiri: ubuyobozi bw'inkingi y'igicu n'ubuyobozi Imana inyuza muri Mose. Kandi igihe bari bakibikora neza, bakumva ijwi ry'Imana rinyuze muri Mose, bakemera icyo Mose yababwiraga, bahabwaga umugisha n'Uwiteka. Ariko igihe bari batangiye kwadukwaho n'indi mbaraga, dusoma mu Kubara igice cya cumi na kabiri, Miriyamu na Aroni banegura Mose kubw'umunyegiputakazi yarongoye. Koko yari yararongoye umunyegiputakazi. Baravuga bati, nukuri Uwiteka avugana mu kanwa ka Mose, twe natuvugiramo? Uwiteka arabyumva. Kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza urusha abantu bo mu isi bose. Ndagira ngo ngubwire muvandimwe, uzirinde mu buzima bwawe ijuru rizabigufashemo atari ijwi ry'umuntu. Uzirinde kunegura ubuyobozi bw'itore, nabwo ubuzimamvu buriho. Kandi ndagira ngo ijuru bigufashemo cyane. Nusoma neza iki gitekerezo, abagize uruhare barimo uyu mushiki wa Mose kuyobora abigomeka kuri Mose ngo nibashaka ubuyobozi bwe, ngo nibishimire uko abatwara, ngo mbese ubundi niwe Imana ivugisha wenyine, byabagizeho ingaruka. Ibi bibembe uyu mukobwa yasheje, wowe ntabwo uzabibona ku mubiri wawe, ariko uzayoberwa impamvu nawe udakura mu by'umwuka. Girira Imana icyizere muvandimwe. Ubu buyobozi ntabwo twemerewe kuvuga uko twishakiye, abo Uwiteka ashyize mu nshingano. Nawe uzarebe uramutse hagize ukuvuga nabi, nimba byakunezeza nawe uzavuga abandi nabi, ariko nimba bitakunezeza ni nako bitanezeza Imana. Aha rero Mose Imana yagomba kumunyuzamo ibyayo akabibwira Abisiraheli, kandi bakiringira ubuhanuzi bwa Mose Imana imubwira. Ariko igihe bari batangiye kuvuga ngo ubundi se niwe wenyine, niwe wenyine, byasabye ko Imana ihaguruka iza kubwira Mose iti noneho ubw'aba bantu barimo bashidikanya ko ari mvugisha, ejo karubabwire bitegure buri wese azaza n'icyotero nerekane uwo natoranyije. Shuti muvandimwe, mwene data, uyu mwanya ijuru rigufashe kandi rikuyobore kugira ngo umenye intego y'Imana ku itoro ryayo. Uyu Mose Bibiliya yatubwiye ngo yari umugwaneza uruta abantu bose. None ko abise baci inyuma bakaba babi, ese ni impamvu ya Mose ngo twemere ko noneho abantu bashobora kuba babi ku mpamvu y'ubuyobozi?
bibaye ari ibyo Mose ni iki Bibiliya imurega cyatumye abantu baba babi umuntu ni mubi ahereye akivuka ntabwo aba mubi ku mpamvu y'umuturanyi kandi uyu munsi ntabwo Imana izigera ikubaza abaguye mu kiyi izakubaza nimba warababariye izakubaza ntabwo Imana izakubaza abakugiriye nabi ntabwo izakubaza abagusebeje izakubaza nimba ukunda abanzi bawe nk'uko wikunda ntabwo izakubaza ibyo abandi bagukorera izakubaza ibyo bakorera sigaho kuri uyu murongo waho utabemba mu mugongo kandi undi we yabembye n'inyuma ariko byari byaturutse imbere mu bwongo none rero ahangaha ubuyobozi bw'Imana mu Isiraheli bwari bushingiye kuri ubwo buryo bibiri kandi igihe abise bari bagomba kugera Kanani hari ubuyobozi bwagomba guhagarara ubwa mbere Imana yagombaga kutongera kugaragarira mu nkingi y'igicu umunsi ku munsi kuko nta rundi rugendo bagomba gukora ahubwo bagombaga kwicara noneho ibyo Mose yavuze byose noneho bigashyirwa mu nyandiko hagasigara hagira ababisomera abantu ibyo Uwiteka yavuze kandi igihe Mose yari amaze gucumura cyangwa se kuba kunanizwa n'Abisiraheli ntabwo Imana yamwimye ubugingo kuko yari izi ko icyo agomba gukora gikoze yazize abantu iramu abari afite ubugingo buhoraho ahubwo wowe wamuvuze benshi mu bamuvuze bakagwa mu butayu ese nabo bafite ubugingo benshi igisubizo ni hoya none rero Imana yafashe Yosuwa na Kalebu none ngo baba aribo bakomeza basubukurire aho Mose yasubikiye kuko ubuyobozi ni ngombwa aho abantu bari kandi budahari ntabwo bishoboka Yosuwa arabajyana igihe bagomba kugera Kanani icya mbere na manu yagomba kongera kuboneka gutegeka kwa kabiri atubwira ko bagomba gusigara bumvira ibyo Uwiteka yavuze mu migisha Imana izabaha hakabamo no kubavubira imvura mu bihe byayo kandi ikababwira ngo nimuhinga mukeza mukubaka amazu mukayabamo ngo muzirindwe muzinde kwibagirwa Uwiteka wabavanye mu gihugu cy'Egiputa iryo jambo nabi rari kubwira bari bagiye gusigara barinzwe n'ijambo ry'Imana ryarindi yagiye ivuga mu bihe bitandukanye bagasigara barisomera abantu babayeho Mose adahari ngo bamenye ko Uwiteka ari wabavanye mu Egiputa abayoboye ntabwo bigeze bagira ikibazo cy'imyenda nibigeze bagira ikibazo cy'inkweto kandi bagendaga mu butayu bushyushye nibigeze bagira ikibazo cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe bwinshi Uwiteka ari byose kuri bo kuko ni itangiriro n'iherezo ry'ubugingo bwabo aho ngaho turahavuye kandi Imana yagomba kurinda ijambo ryayo igihe bari bamaze kugaragara ko bageze mu gihugu cy'isezerano Imana yagomba kurinda ijambo ryayo iryo jambo Yeremiya igice cyaho cya mbere umurongo wa 11 ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti riza rinzaho riti Yeremiya we uruzi iki maze ndavuga nti nduzi inkoni y'umurinzi maze Uwiteka arambwira ati waroye neza ko ndinda ijambo ryanjye kugira ngo ndisoze Satani yagiye ahagurukira ibyanditswe byera rimwe ngo abitwika bimareho abantu basigare mu mwijima kabiri nimba banaryize baryige nabi bagira ibyo bahindura cyangwa bongeraho cyangwa se rinahindurwe rwose mu mwimerere waryo haze n'imvugo bibiri gume yitwa bibiliya ariko yarahinduye ariko Imana yerekanye ko irindi jambo ryayo kandi karisohoza nuryemerera ko rikora umurimo waryo umutima wawe rizasohoza ibyo Uwiteka muri wowe rizarema ibyo gukiranuka mu bugingo ugirira Imana icyizere rero ikindi ngira ngo twumve neza nuko iri torero ritapfuye kubaho kuko mu byahishuwe igice cyaho cya kabiri ibyahishuwe igice cya kabiri wenda tugirageje guhera ku murongo reka dukoreshe igice cya mbere duhere ku murongo wa 12 ariko n'igice cya kabiri cyose waza kugisoma nawe ufite akanya Imana ikagufasha igice cya mbere umurongo wa 12 nuko mindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye mindukiye mbona ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igishura kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza
uwo mwana w'umuntu uvugwa Yesu igihe cyose agiye yigaragaza nk'umwana w'umuntu ku mpamvu y'amateka y'uko yavutse kwa Mariya na Yosefu yemeye kwitwa umwana w'umuntu bitewe n'uko yavutse ariko Yohana igice cya mbere herekana ko yahozeho mbere na mbere kandi mu byari mwe na kimwe kitarimwe nawe ariko kugira ngo yihwanye n'inyoko umuntu yacumuye aze kubabarana natwe acungura abatwarwa n'amategeko biduheshe guhinduka abana b'Imana yemeye kwitwa umwana w'umuntu niwe rero Yohana yabonye agenda hagati y'ibiteko by'amatabaza birindwi by'izabo mu buturo bwera igitirego cy'itabaza cyabaga hera cyariho amashami atatu ku mpande n'andi atatu ku ruhande ashamitse kuri rimwe rihagaze neza ariyo mpamvu dufite urufatiro rw'intumwa n'abahanuzi kandi muri icyo gitebo cy'itabaza hagomba kuba habamwe amavuta atuma itabaza ryaka kandi ubuturo bwera n'adirishya bwagiraga umwenda wari ubuhoboshye wari umwenda utamenwa n'umucyo Imana ishyira umucyo wayo mu cyumba cyahera ngo umutambyi abone uko akora imirimo ayikorera habona niko mu mutima wawe uri ubuturo bucuze umwijima ariko Imana iti ninjye mucyo w'isi unkurikira nazagenda mu mwijima na hato kandi ijambo ryawe n'itabaza ry'ibirenge byanjye ni umucyo umurikira inzira zanjye Imana yashaka gukomereza umurimo w'irema muri wowe ariko irashaka ko umurimo ikora nawe usobanukirwe kuko muri wowe habona ariko igihe Yohana yari arimo areba ibyo bitereko by'amatabaza yaje kubwirwa ko bisobanura itorero mu bihe birindwi Laodikiya rero nubwo abantu bayifata rwose nk'abantu batayibara ariko Imana yaribonaga mu buturo bwera kuko niho hari igitereko cy'amatabaza kandi mu mashami yose hamwe yari arindwi ariko ntabwo yari arindwi ari yonyine Yohana abonye ko hagati y'ibyo biteko by'amatabaza yabonyemo umwana w'umuntu ugendagenda hagati yabyo kandi umurongo wa 16 mu kuboko kwe kw'iburyo yari afashe inyenyeri ndwi mu kanwa ke havamo inkota icyo ifite ubugi impande zombi Bibiliya ifite impande ebyiri isezerano rya kera n'isezerano rishya kandi ni inkota icyo binarije n'inkota icyo binarije wizajya nukiga bibiliya ngo uyirebere mu narige z'abandi reke yinjire mu bugingo bwawe ari inkota ije guke binarije ifite amugi impande zombi muri Yesaya hari ubugi muri Yeremiya hari ubugi mu isezerano rya kera hari ubugi bwiza no mu isezerano rishya hari ubundi bugi bwiza kandi uwo mwana w'umuntu Yesu Kristo urimo ugendagenda hagati y'ibyo biteko by'amatabaza birindwi by'izahabu afite inyenyeri z'ayo matabaza mu biganza ubuyobozi nubwo wabona nabwo hari ibitagenda neza n'abantu nkawe nawe ugiyeho hari ibitagenda neza kandi nawe niwawe mu rugo hari ibitagenda neza no mu mutima wawe hari ibitagenda neza ariko ubwo buyobozi bibiri itweretse ko buri mu biganza by'Uwiteka ubwo buri mu biganza by'Uwiteka rero reka twemere ko nanone itorero uko ise yagomba kuyoborwa n'ibintu bibiri nk'uko twabivuze icya mbere ni inkingi y'igicu n'Uwiteka ubwe kabiri ni Mose inyuzamo ijambo ryayo ngo rigere ku bantu uyu munsi nanone mu itorero hagomba kuboneka uwo mugabane kandi uwo mugabane hari ubuyobozi hakaba n'ubuyobozi bwa mwuka wera umwuka wera uhagarariye inkingi y'igicu mu Isiraheli ntabwo urebeshwa amaso ariko icyitonderwa mu gitabo cyitwa umurimo w'ivugabutumwa ku gice cyitwa umwuka w'ubwigenge hari ijya amapaji atahura ariko icyo cyitwa ngo umwuka w'ubwigenge ku rupapuro rukurikiyeho abantu bamwe bafite igitekerezo ngo uko tuzarushaho kwegera iherezo ry'ibihe buri mwana w'Imana wese azakora yigenga kuri gahunda yose y'itorero ariko umwami yanyeretse ko mu murimo we bidashoboka ko buri muntu yigenga inyenyeri zumvira amategeko kandi zikorera hamwe kugira ngo zuzuze ubushake bw'Imana zikumvira hamwe zose amategeko azigenga ni nako biri kugira ngo umuntu w'Imana ajye mbere mu buryo bwiza kandi bukomeye ubwoko bw'Imana bugomba kugendera kuri gahunda nziza aya magambo sibinsaba kuyasubiramo nyasomye mu buryo bworoshye ngo hari abantu bazagira igitekerezo
ntabwo ari Imana yabibabwiye saho babisomye yuko buri mwana w'Imana ukwiherezo ryo kugaruka kwa Yesu byegera ngo hagomba kuba kwigenga no kutagira gahunda n'imwe y'itoro bagenderaho. Nyasomye nacapiro ngira iki ni gitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi nk'uko iri torero ryagombaga kugira ubuyobozi bw'inyandiko kandi izo nyandiko zikaba ari umwihariko ugereranije n'andi matoro yabayeho cyangwa se indi toro mu kindi gihe byagomba kugira umwihariko mbere yuko nyuma yuko abadivansi umunsi wa karindwi bacika intege bitewe n'uko babwirije ubutumwa ibyo babwirije n'ibibe bari abadivansiti gusa Imana ikabona bacogoye yari bazigamye bagenera ubufasha bwihariye bwo kubakomeza mu rugendo ubwo bufasha bwihariye ni ubufasha buturuka mu nyandiko Ellen White yanditse kandi mu nyandiko zacu nanone yanditse yabonye hari abantu ngo bazashidikanya ibihamya bye mwifurije kutabishidikanya wemere yuko yahagurukijwe n'Imana ku nyungu y'itore none se muvandimwe wambwira utukuntu umuntu yabaho na gahunda iriho bikagenda gute reka nkubwire igihe Sawuli yaramereye nabi Dawidi kandi nabwo byari ibintu byoroshye rwose kandi hari igihe cyabaye ngombwa ko Sawuli apfa waruzi ko n'igihe Sawuli yapfaga abantu bakaza bishimira kubibwira Dawidi bumva yuko ubwo yari umwanzi we none akaba yapfuye hakwiriye kubaho kunezerwa ahari niba namubwiye uko byagenze ari bubashime uzasome neza mu gitabo cya kabiri cya Samweli igice cya mbere uhere ku murongo wa 14 umusore araza barira inkuru y'urupfu rwa Sawuli abibwira Dawidi ati njyewe ni nanjye wafashe inkota ndamwisogotera mukuramo n'ikamba azi ko abibwira Dawidi amushima Dawidi ahamagara umusore mu bagaragwe be yari afite ati hita umusogota umukureho kuko yakoze icyaha kitababarirwa yahangaye gukora ku muntu w'iteka yimikisha amavuta wirinde utabemba cyangwa ugapfa mu by'umwuka nk'uko uyu musore yapfuye ngo aha ngo niwe wakoze ku bugingo bwa Sawuli Sawuli yakagombye gupfa Dawidi akishima ariko siko byagenze yarazi Imana ko yamwimikisha amavuta kandi mwimikisha amavuta atari uko Sawuli azasoza ibyo gukiranuka yewe yanarimbuye abatambyi ariko nimba ariwe Imana yashyizeho upfa iki nayo ubuyobozi bw'itorero guturuka kuri wa wundi uturuka hasi murekere icyatumye Imana imushyiraho kugera hejuru kuko hari impamvu ariho kandi ku nyungu y'itorero tugarutse hepfo rero ndifuza ko tureba iki jambo ry'Imana rivuga tubonye ko itorero ifite ubuyobozi nanone kandi ku iri torero turimo ryo rifite umwihariko wo kugira izindi nyandiko Efese itagize Simuroni itagize Perugami itagize kuzamuka turi abantu b'umwihariko badasanzwe kuko Imana yabonye ko tugiye gusakirana n'akaga karengeje akabayeho Daniyeli rero akavuze ngo hazaba utarigeze kubaho hazaba inyigisho zose z'ibinyoma zitabayeho mu mateka hazaba abarwanya ukuri batabayeho mu mateka Imana ifasha iri torero ibihamya byose bizarifasha mu rugendo dirimo bicaka kwambuka none rero Imana igiye guhamagaye kuzana mu itorero wimera nk'abakora na Datani baremye umutwe w'ubwigomeke bagashaka gusebya Mose kandi bari bazi kuba ari bubigereho ariko ngo icyabibateraga gikomeye ngo bari bibitsemo gushaka imyanya y'ubuyobozi mwene data nuramu kugeza ahantu ukabona hari abantu batumva neza gahunda y'itorero ujye ubabwira ko batandukiriye kandi n'ukifatanye n'iryo tsinda kuko wahumanana naryo twebwe dufite umuyoboro utuyobora ibyanditswe byera niwe murinzi wacu kuri ya gahunda y'itorero rero na ba bandi bavuga bati twebwe tuzigenga ndagira nkubwire ko umugore ni ibintu tugiye kuvuga muzi umugore agira amabere abiri kandi n'uyacunga nabwangana waruzi impamvu atangana ujya ubona kubera ko ari we wabigizemo uruhare
na agira abiri kandi atangana, rimwe riba ari rinini irindi ntabwo riba ringana n'irindi. Ni ku itoro naryo uyu mugore wo mu gihe giheruka agomba kugira Bibiliya n'umwuka w'abahanuzi. Kandi inyandiko Enoki yanditse yavuze ko Bibiliya ari umucyo munini, ibitabo yanditse bikaba umucyo muto. Ndetse agiye gusoza amateka ye, yafashe Bibiliya ayishyira hejuru y'ibitabo bye ati mbaragize Imana n'ijambo ryayo, muzumvire icyo Uwiteka yavuze. Niyo mpamvu itorero naryo rigomba kugira inyandiko ebyiri, Bibiliya n'umwuka w'abahanuzi. Ariko ntabwo ari bibiri mu bigaragara, kuko uwahanuye, uwayoboye abanditsi banditse Bibiliya, ni nawe wayoboye uwo mukobwa kugira ngo nawe ashyire inyandiko zizafasha ubwoko bw'Imana ahabona. Ngaho reka turebe mu rugo abafite umuryango aho bishoboka ni umugabo, umugore n'abana. Hari n'igihe umugabo ashobora kuba adahari, umugore akazira icyo cyuho akayibura uwo muryango. Ngaho tekereza rero, ugiye kubona ukabona umwana wawe, umwe ateye amashyiga mu rugo, atetse umuceri kuko ari wakunda, undi atetse makaroni kuko ari yakunda, cyangwa ibijumba cyangwa imyumbati cyangwa imyungu n'ibindi. Umugabo nawe aho ari nawe kuko ari ibindi akunda, nawe ateye amashyiga hariya. Ninde mugore wakwemera ako kajagari mu rugo? Ninde mushyitsi wakwinjira muri urwo rugo akazahagaruka abonye buri muntu akora uko yishakiye, ateka ibye kandi akabirya uko abyumva? Nimba utabyemera mugore, niko gahunda Imana yashyize mu itorero itemera ko umuntu yiga uko ashatse ngo abibwirize uko ashatse, ashyira abantu mu nzu uko yishakiye. Patrice najya kubwiriza ahantu abantu bakemera, asiga babatije, nawe nugenda uzasiga ubatije abawe? Oya, Imana yashyize gahunda mu itorero. Nibyo koko hakwiriye kubaho amatsinda runaka aba imbere y'Imana, ariko nanone Satani yanga amatsinda ku buryo ukuyoba kose kubayeho gushingira mu matsinda. Ndetse bavandimwe, reka nasoza nabivuze, ubu uyu munsi abantu Imana yemeye ko baba mu nzu kugira ngo babane n'Imana, wibuke ko mbere y'uko abisaba bava mu Egiputa yategetse ko buri muntu wese yiyendera umwana w'intama nk'uko igice cya 12 cyo kuva ritubwira, kandi akiyendera umwana w'intama umuryango ukawusangira. Umuryango wamara kuwusangira wabona bibaye birebire ukawusangira n'abaturanyi. Ndetse ni uretse ku cyo ndimo kugitegura cy'uko abise bifataga mbere y'umunsi w'imungano, handitse ko nta murimo n'umwe akorwaga. Reka be bihoreye tuzahaganira. None Imana ifunze imirimo yose ku isi, kuko umutambyi mukuru ari hafi gusohoka hera cyane ngo abantu babanze bicare hamwe, yemeye ko n'abana bava mu mashuri ngo buri muntu wese yiyendere umwana w'intama kandi babe imbere y'Imana. None nimba Imana yemera ko habaho gahunda mu itorero, mbwira buri muntu wese akoze ibyo ashatse n'undi agakora ibyo ashatse n'undi agakora ibyo ashatse, iryo torero wewe wakwifuza kuribamo? Imana yihaye gahunda, ndetse no kugira ngo gahunda ibeho byaragoranye kuko abayirwanyaga bari benshi. Ariko dushimira Imana ko gahunda ari ingenzi. Ntabwo abamarayika nubwo bava mu ijuru hatari icyaha, ntabwo bazi uko bishakiye ngo bakore uko bishakiye bigendere. Oya da, nimba uri umusomyi uzabona ko bagiraga gahunda. Mwene data nshuti, wibaho ushaka kubaho wigenga, ahubwo menya ko mu Bagalatiya igice cya 5 umurongo wa 16 Pawulo akubwira ngo imbere yawe hari inkingi, ndavuga ni muyoborwe n'umwuka, nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Iyo abise barebaga ku nkingi igahaguruka barahagurukaga, yahagarara bagashinga amahema. Nawe reba ko ubuyobozi bw'Imana buri mu mutima wawe, kandi kugira ngo umenye ko buhari ni uko banza bukanisha icyaha muri wowe, bugagukundisha ijambo ry'Imana utajya gukunda, bukagukundisha abaguhemukiye, ukiga kubabarira bitari muri kamere yawe. Aho uzamenye ko hari ubuyobozi bw'Imana buri mu bugingo bwawe, uzakunda Imana kandi ukunde n'abo yapfiriye. Yesu rero ntabwo yanezezwa n'uko mu itorero ryawe mu gihe giheruka habamo akavuyo no kutumva neza ibintu. Muri cya gitabo cyitwa Umurimo w'ivugabutumwa ku ipaje 219 hari amagambo ku cyigisho cyiza cyane n'abayiti yitiriye kimwe mu icumi niko cyitwa. Ndagira ngo usome amagambo ahari. Haravuga ngo umugaragu w'Imana agomba binyuze mu itegeko no mu cyitegererezo kwigisha ko bagomba gufata kimwe mu icumi nk'icyera
nibakumve ko bafite umudendezo kukigumanira maze ngo bakikoreshereze uko babibona nubwo yaba ari umuvuga butumwa nabwo ari icye nabwo agomba kwihereza icyo atekereza ko agikwiriye cyangwa ngo akoreshe ububasha bwe mu gukurura kimwe mu gukura kimwe mu icumi n'amaturo byerejwe Imana kucyo byagenewe kugukora kigomba gushyirwa mu biko bw'Imana maze kikazigamirwa umurimo wayo nk'uko yabyerekanye hakurya ku yindi page ikisho kitwa kimwe mu icumi umurimo wivuga butumwa kukagingo kitwa inshingano ikomeye kimwe mu icumi ni kera Imana yakizigamiye kigomba kujyanwa mu bubiko bw'inzu yayo kugira ngo gishyikirizwe abavuga butumwa igihe kirikire Imana yimwe ibyayo bitewe n'uko abantu bamwe batasobanukiye ko kimwe mu icumi ari umugabane w'Imana abandi nabo nago banyuzwe maze baravuga bati nabwo nzatanga kimwe mu icumi cyanjye kuko na kizere mfite cy'ukuntu umurimo w'Imana uyoborwa ariko uziba Imana ngo nuko utekereza ko umurimo wayo uyoborwa nabi vuga neza kandi ku mugaragaro mu mwuka mwiza kuba bishinzwe ohereza ibyo usaba byerekeye ibigomba gutunganywa kandi bigashyirwa kuri gahunda ariko nukikure mu murimo w'Imana kandi nugakiranirwe ngo nuko abandi badasoza inshingano yabo aya magambo nayo nyavuyeho ibyo watwaye biranga niki kandi mpamvu wabitwaye na kindi kibigutera ni iyi ngingo hano note yanditse ngo nago nzagitanga ngo kuko nago mfite icyizere cy'uko gikoreshwa hano yakubwiye ngo ibyo nibikureba inshingano yawe ni ugukiranuka iyo usomye muri Matayo igice cyaho cya munani ndagira ngo twumve neza aya magambo igice cya munani Yesu yakoze iki ku murongo wa mbere kukijwe ngo Yesu akiza umubembe amanutse kuri uwo musozi abantu benshi baramukurikira maze haza umubembe aramwegera aramupfukamira aramubwira ati mwami washaka wabasha kunyiza umurongo wa gatatu arambura ukuboko amukoraho ati ndabishaka kira uwo mwanya ibibembe bye birakira Yesu aramubwira ati wirinde nugira ubwira ahubwo genda wiyereke umutambyi uturo n'ituro Mose yategetse bibabere ikimenyetso cyo kubahamiriza ikibazo giye kwibaza Yesu kuki atamubwiye ngo ninjye uzaba umutambyi mukuru ninjye ugukijije bari njyuha ayo maturo kuki atari kwamubwiye yaramubwiye ngo genda wiyereke umutambyi Yesu ubwo butangi bw'icyo gihe arabwemera igisubizo ni yego kubera ko abatangi nibo bagomba kugaragaza ko umuntu ahumanya akava mu bantu ni nabo bagomba kongera bakandika ko yakize kandi ituro ryo gushima Imana byari byarateganyijwe kuri gahunda y'Imana ku muntu wahumanuwe kandi ibyo bintu babikoraga babikunze none uyu munsi umuntu aricara ati njye nabwo mfite icyizere cy'ukuntu umurimo w'Imana ukorwa ku bw'ibyo rero ubwo nabyizeye nani mpamvu mfite yatuma nanga cyangwa ngarura kimwe mu icumi waba ugiye gukora ikosa rikomeye cyane kandi rizakujyaho ingaruka mu gitabo cyitwa ibyakozwe n'umwa cya Elena White ku ipaje yaho ya 50 baratubwira ngo iyo Imana yatumye kwamamaza ubutumwa bwiza bigerwaho bishingiye ku mihati n'impano by'abantu bayo amaturo y'ubushake n'icyacumi nibyo byifashishwa mu gukora umurimo w'Uwiteka ku bw'ibyo Imana yahaye umuntu imusabaho umugabane runaka ariwo icyacumi iha umuntu wese umudendezo wo kwiyemeza niba ashobora gutanga ibirenzeho nyamara igihe umutima wemejwe na Mwuka Muziranenge umuntu agasezerana kugira icyo atanga usezeranye na burenganzira na buke abagifite ku byo yeguriye Imana kwisubiyo hasi
Imana niyo ihira abantu ikabaha ubutunzi kandi bikora ityo kugira ngo abantu bashobore gutanga ku bw'iterambere ry'umurimo wayo. Niyo ivusha ivu izuba ikavuba n'imvura, niyo ituma ibimera bibaho, itanga ubuzima n'ubushobozi bwo kugera ku byo dukeneye. Imigisha yose dufite ituruka ku biganza byayo byuzuye ubuntu. Nk'ingaruka y'ibyo Imana yifuza ko abagabo n'abagore bagaragaza gushima kwabo bagira icyo bayigarura batanga icyacumi n'amaturo. Ari amaturo yo gushima, amaturo y'ubushake n'ayuko bavanyweho urubanza rw'icyaha. Wari watura amaturo y'uko Imana yakubabariye muri Yesu? Ngahore. None muvandimwe, Ananiya na Safira barariganije bagira ngo barabeshe Imana, bazana bice ku by'Imana yabahaye, bapfanye ibyaha byabo. Wirinde inshuti de ku buyobozi bw'ijuru bukorere mu bugingo bwawe. Sabira ubuyobozi bw'itorero kuko nibo babwiza uzabona ingaruka yabyo. Abantu benshi baravuga bati ntabwo twizeye ko umurimo w'Imana ukorwa, ubundi se kimwe mu icumi kijya he? Wasanga banakirira. Reka nkubaze ikibazo gusa kandi Imana igushoboze kucyumvira mu murongo wacu. Ubutumwa bwabwirijwe ku cyogajuru watanze uhangahe kandi ko washimye Imana ko ari Imana ibikoze? Icya kabiri, ikwirakwizwa ry'intambara ikomeye waritanze uhangahe kugira ngo ujye kubona ubone ubwo buhanuzi burasohoye? Kandi mu byaduka herekana ko ibyo bitabo bizatangwa. Imana yabinyujije mu mwizera kugira ngo bitangwe, cyangwa yabinyujije mu buyobozi kugira ngo bishyirwe mu bikorwa? Gatatu, ese amaradiyo y'itora abwiriza ubutumwa? Nubwo wenda hari ukuntu waba ubyumva ukundi, kuki yemeye ko iyo radiyo ibaho kugira ngo ibwirize ubutumwa? Ni data, ndagira ngo ubwire ngo wiva mu murimo, ahubwo ni igihe cyo gukora biruta uko abantu bakoze, kuko tugiye gutaha. None rero uwitwa Yuda hari ikintu yakoze giteye ubwoba, ngira ngo wirinde cyane. Arakugendera abonye Mariya hari ikintu akoreye Yesu, aragenda afata abantu arabagandisha, abumvisha yuko Mariya yakosheje gufata amafaranga akayagura amavuta ibihumura neza akagenda akabisiga Umukiza. Maze arangije igice cya cumi na kabiri cya Yohana, nuko Yuda Isikariyote umwe mu bigishwa be wendaga kumugambanira aravuga ati, ni iki gitumye aya mavuta atagurwa idenariyo 300 ngo bazifashisha abakene? Icyatumye avuga atyo si ukubabarira abakene, ahubwo ni uko ari umujura kandi ari we wari ufite umufuka w'imiya akiba ibyo babikagamo. Yesu avuga ati, nimumureke ayabiki, umunsi nzahambwa. Ariko ikibazo Yesu yamusubije n'ikibaza, iyo abantu banze gutanga baravuga bati ubundi Yesu ubundi wagifashisha abakene, ninde uyobeye nabutabafasha? Ninde uyobeye ko nabutabafasha ko wikunda? Iby'Imana biha Imana, kandi icyenda risigaye urikoremo n'ibindi Imana izaguha umugisha. Mwifurije kubana n'Imana, menya ko Imana ifite ubuyobozi mu itorero, kandi Imana iyoboye ubwoko bwayo. Ivuga butumwa za temaye ntabwo ari igitekerezo cyanyuze mu bizera, ni igitekerezo Imana yanyuje mu buyobozi. Ibibazo birimo, ingorane zirahari, biranagoye yewe no kuba wavuga uti Imana irahari, ariko humura Uwiteka, wa wundi ugendagenda hagati y'ibitego by'amatabaza by'izahabu arahari. Reka rero tugirire Imana icyizere. Kandi izi mbuga turimo dukurikiranaho ibyigisho, ndabasabye bavandimwe mugire amakenga mu binaribonye ku byanditswe, kuko nanone Satani arimo arashyiraho ibintu byinshi ku buryo hari igihe wagira ngo wihereranye n'Imana ukazisanga ari wihereranye na Satani. Ariko njye nta kibazo mfite, kuko nzi ko Imana ikunda ubwoko bwayo. Niwiringira Uwiteka, ukemera ubuswa bwawe, ijuru naryo ryiteguye kugufasha. Reka ahubwo wemere ubufasha bw'Imana mu bugingo bwawe, kandi urebe ku nkingi y'igicu ikuyoboye, ariyo Mwuka Wera. Ibyanditswe byera biba umurinzi wawe, kandi ubuyobozi ubusengere, nawe usengere ubugingo bwawe, kuko Imana yashyize itorero ku isi ikarishyiramo ubuyobozi, niyo izikorera n'umurimo ku musozo w'urugendo. Nimba hari ikitagenda neza, inshingano yawe uba imbere y'Imana kandi usenge. Mwifurije kubana n'Imana no kuyoborwa nayo, kandi ubuntu bw'Imana bube mu mitima yacu twese, mu izina rya Yesu.